Nizere ko umeze neza wowe tubana kuri ino channel. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo wabasha gukora Puriseti, ukikorera Puriseti ukagiyishyira mu mafoto bitiriwe bikugora, bitagusabye kweditinga, bigahita byikora. Reba uburyo izi foto urabona before, urabibona na after yayo. Urabona ko ni foto nakoze, ibyatsi urabona nabihinduye, umuntu arasa neza. Nawe ngiye kwereka uburyo nawe wakikorera ifoto nk'ingiyi kuri Puriseti kandi mu buryo bworoshye umuntu wese yabasha gushobora. Reka dutangire nkwereke. Mbere na mbere uhita uzofate iyi foto iyi ino kuri no layer ya background tuyikopi. Urayiterura uyizane kuri kano kantu kameze nk'agasaraba. Akangaka kameze nk'agasaraba kano. Uterekemo gutyo, urabona ko ise yikora copy bita biniyandikaho. Hano rero ikintu uhita ukora, uhituza ahangaha hano handitse filter. Ugatuza hano kuri filter, ahangaha ugatumanuka ugahituza hano kuri filter, ugatumanuka ugatuza hano handitse hano camera raw filter. Ahangaha ushobora gukora shortcut ya shift control A ingi ukayikandaho gutyo. Urategereza, gusa nkwibutse ukora subscribe kandi unanyandikire muri comment y'uburyo uri kubona iyi video cyangwa n'ikindi kintu ushaka nazakwigisha. Like yawe ni ingenzi, ntubure kuyikora. Urategereza, biterwa n'uburyo imashini yawe yihuta. Hari imashini yawe iba yihuta. Okay, urabona ko iyi si ifunguka, ni gutya ifunguka gutya. Hano niho ukorera amareya yawe. None reka nkwereke rero iyo ushyira mu Puriseti. Iyo usanzwe wifitiye Puriseti uhituza hano ahangaha, hano ugakandaho, ugatuza hano handitse load gutya. Uhita ujya gushaka, bahita bakuzanira, ugahita ujya gushaka ahantu Puriseti iri, ugahita uyikandaho igahita yishyiramo. Ariko twebwe kubera ko ntayo dufite, ngiye kukwereka uburyo rero uyikoramo, uburyo nawe wikoreramo Puriseti mu buryo bwiza. Hano ikintu uhita ukora rero, uramanuka hano ahangaha, hano hasi, hano muri color mix, hano ugakandaho gutya, ugahita uzasasa rero ukazamura hano. Kubera ko harimo ibara ry'icyatsi kibisi hano ry'ibyatsi, turazamura hano iri bara ry'icyatsi niryo turi bubanze. Urabona ko icyatsi kiri guhinduka, nizere ko uri kubibona ko kiri guhinduka gutya. Hano nta kibazo. None uhita uzamure n'iyi no yero irimo, nayo izamure kugira nayo izamuka ise nk'ibicyatsi kugira ngo nayo biryohe. Urabona ibyatsi byacu birimo birahinduka gutya. Urabona ibyatsi byahindutse, biri kuba nyine ibara ry'icyatsi kibisi cyane. None kano gakoti urabona ko kenda gusa nka blue idakeye. Uratuza hano kuri blue, tuze duhinduremo. Urabona aka gakoti karimo karahinduka. Reka nze dushyiramo akaruru gakeye gutya. Hano gutya karakeye neza cyane. Ahandi umva nta rindi bara ririmo. Uhita wizira hano kuri color mix, nako kuri color grading. Hano kuri color grading hano ugatuza hano hambere ukazamura gutya. Gutya hano ukayikesha, ugahituza hano hari shadow hano gutya ni sawa. Hano hari shadow gutya, ugahituza naho kurumuri hano gutya. Urumuri gutya uru ni sawa. Hano gutya urumuri runaba ari sawa. Ugahita wigarukira ukaza ugafungura hano basic. Hano naho basic ugahita sasa rero hano ukaringinga. Tugahera hano kuri contrast. Dore ugenda ushyiramo nyine ukubona biri buryohe. Hano gutya highlight kongezamo gake gutya. None sasa rero hano ikintu hano tuba tugiye kwitaho, tuhita tuza hano kuri black, kuko urabona yambaye imyenda ya black, tuno twenda twa black. Ugahita ukayigabanya gutya kugira ngo ise nk'iyijimye gutya. Black yacu gutya isa nk'iyijimye. Sasa rero urabona gutya tumaze gukora Puriseti yacu. None hano uyituza ugiye kuyisavinga kugira ngo ujye unayisanga ahantu aho ariho hose, ukongera ukayikoresha. Uhita ukanda hano, ugahituza hano kuri save, hano kuri save setting hano ukahituza ugahitamo ahangaha. Urabona hano gutya
gutya ndetse ko turi kugendana hano ugahita ukora save. Hano save urabona bahita baguhereza ahantu iri bujye uzajya uyisanga nk'ino puriseti ifoto iyo ariyo yose ukazajya uhita uyiterekamo bitiriwe bikugora. Hano rero umva ikintu uhita ukora, uhita uza nk'urugero ngerekanye ishyira muri document nyita izina yakanyite hayi gutya, ariko uzayita izina nyine ushaka kuzibuka ugahita wemeza gutya ihita ijyayo neza cyane. Noneho sasa rero iyo urangije gutya uhita ukora enter, tukanda enter gutya igahita ijyamo. Murabona ukuntu ihisiba, dore ukuntu ifoto yacu mbere yari imeze gutya, ubona isa nk'iyijimye. Reba uburyo nayihinduyemo. Noneho sasa rero hari akantu gato gasigaye ngiye kukwereka tugahita dusoza. Uhita uza hano kuri select, hano handitse select, ugahita uza urabona bino bibero byiwe birasa nk'ibyijimye gutya. Hano gutya ugahita uza n'aha ngaha hejuru ino sura nawe yiwe, isura yiwe gutya, ugahita uza hano nawe ukagabanya gutya. Hano rero ikintu uhita ukora ukigira gutya, umaze guselectinga gutya uhita uza hano kuri kano kantu ugakandaho gutya, ugahita uza hano handitse kano ahangaha ugakandaho gutya, ugahita uza hano hagati na hagati ugafataho ukazamura gutya hejuru. Urabona ko ari guke, ukaworganiza nyine kugira utamutwika gutya urabona ko agaragara neza. Gutya rero nibwo uba ukoze icyo bita kuringaniza puriseti yawe ikabisa neza. Nimba rero iyi video igufashije, kora subscribe yawe ni ingenzi, kandi ndetse na comment yawe ntukibagirwe kuyikora kuko ibikenewe. Gusa wowe wakoze subscribe ndanagushimira, kandi n'umuntu wese tuba tugeranye kuri no musozo ndamushimira. Reka duhure muri video y'ubutaha, unanyandikire n'ikindi kintu ubona utaha nazakwigisha. Murakoze cyane.